ushimye turaguhimbaje amana twagereranya nawe nimugoroba kandi twagiye kunezererwa uyu mwanya mwiza uduhaye wo kuba imbere yawe ariko kandi turi n'imbere y'abantu benshi badukurikiye kandi bateze kumva icyo tuvuga bateze kumva icyo umwuka w'imana tunyuzamo mwami bawe tuguhaye ikaze muri uyu mwanya kugira ngo ubane natwe muri izi gahunda zose guhera ubwo dutangiye kugeza dushoje mu izina rya yesu kirisito umwami wacu tubisenze amen. Hey ladies and gentlemen, uyu nguyu ni njye Ben ndi kumwe na madamu hariya yitwa Chance Mbanza. Tugize umuryango witwa House of Worship. Abantu benshi batuzi nka House of Worship cyangwa hari abatuzi nka Ben na Chance birumvikana, ariko twifuje kubigira House of Worship kugira ngo uwo muryango n'abandi bantu benshi bazabashe kutubera. Bifuza kuba abana bacu ni karibu, bifuza kuba barumuna bacu n'abasaza bacu n'abakuru bacu. Turabizi rero mudukunda muri abantu benshi muri mu bice bitandukanye byo mu isi, ariko natwe ntitubyirata gusa twirata Imana, kuko Imana niyo yaduhaye icyo gikundiro gituma mudukunda mukadukurikira. Birumvikana ko nta gukundwa na bose, ariko utadukunda nawe ntukwihangane, nta kundi nyine twabigenza, nta kundi twabigenza yihangane. Ariko zadukuko azadukunda kuko gukundana ni byiza. Kurana ni byiza ni byiza. Yesu yarasigavuza ngo ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda. Tugira ngo tubakunda pe. Barabakunda pe. Baradukunda abo bantu menya batari. Ndabakunda nanjye. Imana ikubwire. Ya. Uyu mwanya rero ni umwanya mwiza tugiye kwinjira mu kiganiro aho turi kumwe n'umushyitsi w'umutumirwa. Ariko mbere nanone yuko tumwakira kugira ngo abibwire, ndagira ngo mbaze mbashimire abantu mwese mukunda kudukurikira. Ndagira ngo mbanze mbashimire abantu mwese mukunda kudukurikira. Imana ibahe umugisha aho waba uherereye hose, Imana iguhe umugisha. Mbibutsa nanone ku muntu utarakora subscribe wayikora, kuko iri free of charge, ntacyo bisaba. Ni ugukanda ahantu gusa kuri subscribe, ukanyura ku ruhande ugakandagira akantu k'akazogera gahari, ukazajya uhora ukurikirana ibiganiro byacu cyangwa indirimbo zacu cyangwa ibibwirizwa byacu, kuko nabwo tujya tubwiriza rimwe na rimwe. Ya Imana ibahe umugisha rero. Uyu mwanya rero turi kumwe n'umushyitsi umutumirwa wacu, turagira ngo mbere yuko tumuvuga rwose we abanze yibwira abantu badukurikiye. Dufite inshuti nyinshi za House of Worship, noneho akaba n'izindi nyine zawe n'iz'abandi bantu benshi. Ndagira ngo rero mbere yuko twinjira mu kiganiro nyirizina ubanze wibwira abantu badukurikiye, hanyuma tuze gukomeza na gahunda. Uzamuha ijwi cyane ariko. Ego, murakoze, murakoze Ben, urakoze Chance kuma uyu mwanya kugira ngo ushobore guteramana namwe. N'umugisha udasanzwe kuri jewe kuba ashobore kuba ndi hagati yanyu. Ni ibintu nabona yuko bidashoboka, ariko imbere y'Imana byose birashoboka. Amazina yanjye rero nitwa Melise Irankunda, ndi umurundikazi nkaba mba mu gihugu cya Suwede. Maze ini kinyarwanda bw'ibyumweru bitatu indwi zitatu ndi ngaha mu gihugu cy'u Rwanda. Nagize ibihe byiza, ubu rero ejo niho nzasubira inyuma. Ni ukuri naranezerewe cyane. Melise Irankunda, murundi kazi wahajyanye mu Mirogoro. Yagatete. Oya, epoko twemera mwe bw'abanyarwanda ko muri. Nyine urumva nta muntu ushobora kwiyemera n'ibibi. Birashoboka ko n'abanyarwanda twaba dufite ubwo buhanga cyane. Ariko abarundi bake tuzi bagiye baducallenging. Bagiye baducallenging kabisa, ugasanga umurundi araje no mu bihe by'amagume mwagiye mugira i Burundi. Abarundi bakaza baje mu Rwanda bahunze, bagira hano mu Rwanda bakiadapta bakanakora ibintu byiza bakatwa influence. Ntabwo twakubagirwa kuvuga Apotre Apollinaire. Aha, Apotre Apollinaire. Reba Apotre Apollinaire uzi ko ari umurevolutionnaire.
niwe muntu wazanye impinduka mu bijyanye na gospel no kuramya no kuririmba. Rero abarundi bubaho abanyarwanda nabo barabizi cyane n'ubwo abanyarwanda barabizi pe ariko abarundi mbasha kuba ari abantu batangiye imbere ego none abanyarwanda bagenda barebera ubwo mwebwe rero mugeze kure atandukanye usanga ari indirimbo z'abanyarwanda nyinshi kuko natwe mbere twagahuriwe n'abarundi baravuga rero mu kinyarwanda ngo akewe kajya iwa mugarura ni ukuvuga ngo abarundi baratugaburiye bose rero natwe twabasubije natwe turimo turabagaburira ariko byose ni byiza hagati aho ni ukubera imana ngaho tubwire Melina umaze igihe kingana gute muri Suwede muri Suwede nagiyeyo 2007 imyaka ingahe uri muri Suwede imyaka 15 imyaka 15 urazi kuvuga Suwede cyane gose kuvuga mwaramutse ubwo nta kintu nuzi yakwigishije Melise ni umuntu akunda Imana d'abord Kristo akijijwe nkunda Imana nubaha Imana afise umwana afise 12 ans yitwa Niki sinubatse kubwi nyine mwambaye ego ndabizi urabizi c'est comme ça hanyuma ndakora nkora hariya sataca abantu bakuze hanyuma natanguye igikorwa cyo kuririmba indirimbo sikera cyane umwaka wa 2020 ariko ndabimushimira kuko gutangira ari icya mbere twese tuzi ko abantu bo hanze baba ari bizi cyane baba ari bizi pe umuntu wanze utahaguruka hamwe n'akazi na famiye agahaguruka n'umuziki ashobora kuba bayitanze abashyize imbaraga nyinshi kubera ko nyine baba bari bizi cyane by'ukuri turabigushimiye kandi kuraje ntangiye vuba surtout ukugena byaje ni ibintu novuga yuko nanjye ntazi ngera byaje ni ibintu Imana yonyine ariyo yikoreye kuko d'abord novuga ko hariho rero message Imana yari yampaye 2014 hanyuma
ibandanya iyinyigisha yarayinyigishije mugabo hagera igihe numva yuko hariho aha numva yuko Imana ishaka ko ninjira cyane ndi ku ma message nagirwa ma revelation y'amajambo y'indirimbo nkumva na no vuga dabo iyo message Imana yampaye yavuga uko kuntu yari ya message imwiri muri revelation 3 c'est imwe kudashushe n'ukonje ndaje Imana. Donc rero indirimbo zose ziriko ziraririmbwa zirimo iyo zo message zaca zinkorako. Donc naca ninjira muri iyo early muva ama revelation meshi iyo jambo maze mari gihe mbarira Imana senga Mana none iyo message warayimpaye gute nzoyitanga gute bizogenda gute ndamara imyaka umwe ibiri senga maze numva ijwi rinini cyane rimbwira ngo fata fata ya majambo fata za ndirimbo ziri muri wewe nazi kuko harimo n'indirimbo nkiyi yasohotse ijya waraje igihe doc igihe iki yari indirimbo ndi muri primaire sindirimbo je na nanditse gusa numvise ijwi n'indirimbo kuva ndi muri primaire Imana yayishyize mutima wanje kuva ku rudome kwa mbere gushika kwa nyuma iraka gufutika numva ngo ufata na ya ndirimbo nabika muri wewe uzikore ubwo niko rufunguzo ruzo kubera iyo message ndago hai doko izo ndirimbo nizo ruzoba urufunguzo kandi hari muri corona kabisa 2020 hari ego 2020 hari muri corona mugabo Imana iravuga ati zikore zitegezwe guherana na 2020 iranzanira umuntu azinkorera donc indirimbo zanje nazikora ndi ngaha hari umuntu ari muri Kenya nkatanga amahirwe ndi ngaha muri Sweden nari muri Sweden yego nari muri Sweden tugakorabora nkamuhereza ya majambo ari muri jewe nawe akaca ayakira akayaforma neza akayaforma nziza akayakora melodi akakora n'umproducer dukorabora uko nyene hanyuma Imana ntabwo ukonye kuziririmba ariko mu buzima bwanje sinigeze ndirimba sinigeze nja kuri kamera sinigeze fata mikro ngo ndirimbe muri eglise nta na rimwe byahereye ngaho nyine ni novuga ko ari inspiration y'Imana Imana ihimbazwe cyane Imana ihimbazwe pe none urashaka kuririmba indirimbo imwe yego indirimbo imwe yaba igihe niki cyangwa iyindi wumva reka ndirimbe igihe niki yego kuko dashu she canke nukanye ehengiye kuko dawa tunganyu gingo kawe wambikumwa mbaro mushasha kuko dashu she canke nukanye ehengiye kukudahwa tunganyu gingo kawe wambikumwa mbaro mushasha ndugi jijwi shingi ntahe kubuntu n'imbabazi nagiriwe ni ubundica remwe gisha imyaka myinshi y'ubuzima bwanje nakorera abami babiri kugumuga mbi mwiza w'Imana yarangende yarambarira ati nara gutoranije utaravuka muri isi shikama eri imbuto nziza reka kuba akazu yazi kuko kukudashu she canke nukanye ehengiye kukudahwa tunganyu gingo kawe wambikumwa mbaro mushasha wow. Amen.
indirimbo nziza cyane uri mu irimba mbese nibuka inkuru y'igihe ni Paulo ni Petero urimo abwiriza bari ahantu mu cumba abantu baza barimo bakurikira noneho umugabo umwe yicara mu idirisha akanyereba ibyo mu nzu utuko akanyereba n'ibyo hanze noneho wa mugabo ibintu byaje kumubaho ntabwo byari bishimishije yatibukiye hanze kabisa ibitangaza birabo umugabo arahwera nyine nuko abakozi b'imana baje kumusengera agarukana ubuzima kuri make ni nk'iyo ndirimbo irimo kuvuga ntabwo ukwiye kuba akazuyaza ntabwo ukwiye kuba umuntu uri hanze kandi uri imbere ntabwo ukwiye kuba mu rusengero uri no hanze ntabwo ukwiye kuba umuntu mubi uri na mwiza ntibibaho mbese mesa rumwe winjire mu mana ntacyo uzahaburira ntacyo ushaka kuvuga ofete ujya mugabo nawe yari imana yitwa ko yamudashu yari yicaye ku idirisha oriyo kugwa indani yaguye hanze kudahwa mu kirundi mu kinyarwanda ubwo ni ukuruka niba uri akazu yazi imana yakuruka kuko imana ntiye kunda akazu yazi ufite indirimbo zingahe kugeza ubu ngubu umaze gukora fite indirimbo ni zitandatu kuko hariho imwe naririmbye na Nicolas producer ngaho hirya ye donc avant hier iyo yo ntiyari bwasohoke iyo rero ni ya yindi imwe yari nkiri umwana yari muri jewe iyo rero niyo itari bwasohoke iyo rero niyo yiteze gusohoka kandi irimo le message plus fort plus que iyo yindi Imana ishimwe cyane indirimbo zitandatu indirimbo zitandatu umuntu uzishaka nk'abantu abagenerwa babyita abagenerwa bikorwa niko tubyita hano ni ukuvuga ngo wowe iyo uhanga iyo uririmba ntabwo uririmba ku bwawe uririmba icya mbere urimo kuramya imana ariko kandi utanga mesaje uyigeneye abantu runaka abo bantu rero babagenerwa bikorwa iyo bakeneye ibihangano byawe n'indirimbo zawe bazikuraho ubundi bagiye kuri YouTube channel yanjye bakandika izina Melise Irankunda aho baca bazibonamo zose Melise Irankunda YouTube channel yego bana ko na subscribe ni byiza bakore na subscribe bazitange kuko ni message ikwiye gushika kure donc kutabakazu yazi donc ntushushe iyo ni message surtout n'abantu bari mu nzu y'Imana bakeneye kumva kuko niyo message Imana yari yambwira yuko ngo mu nzu y'Imana ngo benshi bari mu nzu y'Imana bagenda bakazu yazi yanyereka icyo gihe ngo lo manto guardo lo manto doke igikoti guardo abantu mu nzu y'Imana bafise igikoti bakuye ku rutugu rumwe mugabo agendana ku rundi rutugu byase ko gikoroka ku buryo bakigendana ahantu hose rero Imana yavuga iti ndarambiwe abo bantu ya c'est ça le message principal yo kuri iyo none se meri ubu ni bwo ugitangira uyu murimo kuko umuntu watangiye mu 2020 nibyo nari nkubwiye ngo uri umubebe uyu muntu ni umubebe nubwo mumureba ari hano gutya uyu ni umubebe kuko utangiye njyewe nshobora kuba maze imyaka 20 nkora uyu murimo urabyumva ukuntu mubyaye urabyaye cyane ahubwo ndi papa uzajya wita papa cyane rwose utangiye vuba yego ariko mu by'ukuri nk'umuntu uri muri Suwede ukaba utangiye uyu murimo hariho amachallenges ugenda watangiye kubona nk'ibintu biku imbogamizi sinzi niba ari ikintu imbogamizi cyane rwose ndashobora kuba mfise nk'indirimbo bikananiraho nshobora kuyikorera nkumva yuko numva ko yosohoka kuba ndinda kuza muri Afurika kugira nze gukora indirimbo iyo ni imbogamizi cyane ikomeye ukumva yuko ushaka guhereza ibintu abantu mugabo ukabura aho ubikorera yego icyo ni cyo kibazo cyane none muri Suwede nta ma studio producing indirimbo haba jewe vrema aho mba muri ville mbamo naragerageje kubaza ugasanga zimwe z'abazungu ugasanga umuzungu ntiyumva ibitwe tuba dukora abo bikorera iki wabo ugasanga kandi zirahenze bagirira ku masaha amasaha umaze isaha muri studio amahera menshi plus
bagiriye abantu nyine babastar bamwe biwabo nyine bakora muziki y'isi ego nta bintu bya gospel si habwo no kuza kuvuga rero ninde mukanje muri swede karibu cyane muraza pe production pe ego ayanyu mafaranga ndaya ego cyane wayajya pe wayajya pe okay reka twibutse abantu bari muri swede uri umusore uri muri swede ufite umwanya nyuma y'akazi ubushobora kwicara na mashine yawe ukajya kuri YouTube ukareba ama tutorials ugakurikira ukihugura ku ma software amwe namwe ashobora gufasha muri production kugira ngo mujye mufasha bene ababaramyi bahagurutse bifuza kuramya Imana ntacyo bitwaye mwarya amafaranga mutuzi twanyu mukongera mukarya n'andi mafaranga murimo musohora izindi ndirimbo z'abakozi b'Imana hari church ubarizwamo hariya church urabona nk'ijya church ya pastor Mbanza iba ego ijya iri kure iri Stockholm Jessimba Stockholm mba mu yindi ville church nayo tuba duhuriramo n'abandi ni church y'abasuedwa ugasanga harimo abarundi abanyarwanda bajamo mugabo abo ntituba dufise access cyane kugira ngo mba n'abazungu yabo ego nta access tuba dufise cyane kugira ngo tu baduha umwanya turirimbe dushikize nabibona ntibiba byoroshe yego ariko rero mbere reka nkwereke ndimo nkwitegereza gutyo uri mu ganiro ndimo ndabona utari umuntu mukuru cyane dushobora kuba tungana cyangwa nkurutaho gato cyangwa undutaho gato ariko nyine ni hafi aho ku kigero cyane muri ene noneho ndimo ndatekereza ko nawe ubwawe waba umuproducer nakamererana nirakwifatira ibiganiro ugasanga kwifata ibiganiro umuntu azabyiga nawe mvuye ino ndabyita urabona iyo umuntu ari muri impossibility yego nta kintu utagomba kwiadaptaho mu gikorwa kubera ko muba mudafite abantu barimo kubafasha ngo producing indirimbo zanyu hari igihe ushobora kuzasanga ibintu byinshi bigupfiriyemo kubera ko wabuze aho ubisohorera ngo abantu babyumve benefiti sibyo ugiye rero ugafata mashini ugagura mashini ukahamagara cyangwa ugahamagara Nicola cyangwa ugahamagara andi ukamubwira ngo nkeneye software ikora production akayikubwira ukagenda ukayishyura urumva uze guseka urumva ukamamara uyo producer ngamwe na Nicola mese mese muri hamwe ya muri sto na mufasha ukamamara ukamamara muri Nicola ukira bene kweri sto na mufasha muri Nicola ari amagambo yo cyandege ari afite amagambo yo cyandege ngabasha Fabrice ba mima bose bose na producer na wenyene yego sha bagomba agomba kumamagara cyane cyangwa yambura gamagara mima gamagara Fabrice gamagara no ukamugira inama uburyo ya agatangira kiga mu myaka ibiri uzi ko ushaka kwiha imyaka ibiri nyuma y'imyaka ibiri ugatangira kujya wikorera indirimbo zawe uko ushaka mana we ibyo ndabigwaye ibintu biroroshye ubu ngubu byaroroshye amatutorial ahari kuri YouTube bakabyigisha ugasanga baragutangirira kuri zero bakagutwara kugeza ahantu utangira kuri indirimbo yawe bigacamo noneho nawe washaka kuzajya uzohereza wenda abantu bateye imbere bari imbere bagakora mastering n'ibindi bakayikurungikira nibyo kweri nibyo ndabikeneye pe nibyo ya nk'abantu nababwira ikirere abantu mwese mudukurikiye inshuti za Ben na Chance uyu ni inshuti yacu iba muri Swede umukunzi wacu uba muri Swede kandi duhuriye no ku murimo umwe wo kuramya Imana ndagira ngo rero mbasabe abantu mwese murimo kudukurikira ntacyo bitwaye uko mujye mudushyigikira munashyigikire uyu muvandimwe mukande subscribe kuri Melise Irankunda uwandike kuri YouTube Melise Irankunda uramubona ubone n'indirimbo ze amaze gukora ukore subscribe igihe cyose ashyizeho indirimbo uzajya uhita uyibona kugira ngo ubashe kuyikurikira uko niko kumushyigikira nibura akeneye uyu munsi dukeneye nibura kubona nko mu mezi abiri cyangwa mu mwaka umwe ufite nk'aba subscribers 100,000 amen abantu bari abonye gukurikira Melise
rwose nk'ibihumbi ijana hari icyo bitwaye subscribe ntacyitwaye ntamafaranga isaha ya rero omeriza reka tugushime ndishimye cyane murakoze n'igishimye turagushimira kuko wadukunze ndabakunda kandi murakunzwe pe turagushimira kuko wadukunze natwe urwo rukundo kebo kajya iwa mugaru natwe urwo rukundo twararufashe turaruguha natwe turagukunze turagufite ku mutima igihe cyose uzatwiyambaza hari nk'ikintu ushaka ko twagufasha muri uru rugendo utangiye turumazemo imyaka myinshi twagufasha turabyemeye kandi mu by'ukuri si ibintu tuvugira aha ngaha gusa tudashobora gukora tuzagufasha uko tuzaba dushoboye murakoze cyane uraje mu murimo uyu ni umurimo w'Imana ntuzatinye itangira ryawe rito ni ukuri Imana igishyigikira umuntu wese watangiye upfa kuba watangiye umurimo w'Imana yo irawukunda kudusumbya twebwe cyane rwose niyo mpamvu igomba kuwutera imbaraga ikawushyigikira kugeza igihe tuzabona Meriza iriya hejuru tujya kumusuhuza tukajya tubwira abantu ngo dufashe tumubone dufashe twari tuzanye kera dore tugeze gukorana n'ikiganiro abantu bakanga kubyumva aho ngaho rero Imana yahakugeza kandi turahakwifurije rwose Imana izakugeza ahantu heza cyane rwose ni ukuri nanjye ndishimye murakoze ubu ni umugisha nabivuze gitangira ni umugisha ni ukuri kuba hagati yayo kandi icyo nababwira muri abantu baciye bugufi mbaragire ko mwaduze mugeze kure mugabo muri abantu bari hambo mufasha abantu benshi kandi eko imana ibandanye ibakoresha nababwira iki rero dusoreje iki kiganiro ndagira ngo umuvandimwe mugende mukurikire indirimbo ze muzarushaho guhembuka mu mitima abashyiriye n'ibindi bintu byinshi arimo aratunganya indirimbo muri studio mu gihe gitoya zizaba zisohotse maze rero zibere umugisha abantu benshi murakoze cyane naho mu kiganiro cy'ubutaha bye bye.